Mifa. Karame. Bimeze ute sha? Meze neza. Umeze neza? Meze neza. Ni ukubera iki none usigaye wirirwa unca inyuma sha, ukajya kurungurukanya kuyara? Aya mama se, mama ntabyo Kandi kumurunguruka. maze kumva ko hari n'ibintu byinshi asigaye akora ukamuhishira, kandi mbere warabimbwira. Mama nta kibazo cye, ibyo uri kuvuga ntabyo nzi. Mama nta kibazo cye. Papa, twumvikane, nta kibazo kiri hagati yanjye na mama. Ntabwo se sha, wajya umbabarira koko? Njyewe nafashe imyenda yanjye, ndavuga ngo reka njye nyiguha kugira ngo ujye umbwira ibintu mama waba arimo arakwikaritsiye. None maze kubona ko usigaye wanga kumbwira sha, bitazatuma bimera nabi wa muhungu we. Reka nkubwire. Mbwira. Ibyo bya mama urimo uravuga ntabwo uhuriye nawe. Mama ni umuntu mwiza kandi ntazigera aba mwiza. Gusa sha, kumva mbona wagira ngo ubimenyegere namenye muri mama wawe atari byo byavuye byajemo wowe sha. Sinzi kuna muri mama. Gusa sha, ubu utangiye kujya unasuzugura ku buryo uvuga ko ibinyegere namenye muri mama wawe bitari bikwiye. Mbese utabimenamo hari ubwo nari kuvuka? Niyo mpamvu rero, impamvu wavutse nakumenye, namenye ibinyegere muri mama wawe. Niyo mpamvu rero ugomba kunyemera ko ndi umwana wawe. None umwana wanjye amaze iki ku buryo atambwira ko nyina ari kunca inyuma, ko maze iminsi mbona ari kumwe n'igisirikare? Ibyo ntabyo namenya. Icyo gisirikare ni iki? Igisirikare ujya mugabo bita Nyarigisi, ntabwo ari we nabonye ejo bundi bari kumwe? Kandi warambwiraga ko uzajya ucungira mama wawe mu gihe nagiye nanjye ku kazi. Erega wowe ntabwo uri umugabo, urimeze Reka mbwire Utangiye Satani. kunyuka sha. Reka mbwire. Komeza, big boss. Nako ndavuze ngo ikintu nshatse kuvuga, ntabwo ibintu mama nkorera ubinkorera. Ntiwangurira pogisa, ntiwangurira ikariso, ntiwangurira umugati, ndetse n'ayawuguze ntayiguzanye. Ubwo se uri kumbwira iki? Iki cyana nagikuye mana yanjye, ntabwo ejo bundi nakuguriye isupu ugahambira. Isumbe si imwe yahise icika mu kibuno, byo njye nabyemera. None uba ushaka isupu ebyiri ngo zimaze iki? Ntabwo ku ishuri wajya wambara Erega igikabutura papa, ku ishuri abandi bana baba bahinduranye, abo abana Yitwa twiga nde baba we? babayeho neza, Wabitubwira, bahinduranye. yitwa Icyo nde? iduza yabo Tubwira umuntu igacika. wiyahuye. Ibyo tubireke. Hajya murumuna wawe ari? Murumuna wanjye yagiye ku ishuri. Ku ishuri? Yeah. Urabona ubu ngubu baramufata nta mafaranga yajyanye. Si byo birondeba, ntabwo bindeba. Ariko se sha, wagiye wiga imico sha? Noneho sha, mukuru, murumuna wawe yagiye ku ishuri, amafaranga wayamuhaye? Yayamuhaye. Mu gitondo amafaranga naguye Nako wayamuhaye? nayo namuhaye. Kubera iki? Because of Because of why? Wa kigo Turashize kuvuga ngo urangije none. kaminuza wize iki? Reka nkubwire papa, ibyo muba muvuga ntabwo mwigeze musoma. Le Seigneur le poète, je nize igifaransa sha, ibyo by'icyongereza Iwacu ntabwo uri kumbwira wigeze wiyahura. ntabwo. Iwanyu bariyahuye se? Mana yanjye, none se ubu se iyo ugiyeyo bakubwiye ngo iyo ushaka kwita umusaba mu gifaransa Ngo uvuga good morning. Good morning. Ngo? Good morning. Good morning. None se mu cyongereza ntabwo ariko baravuga? Good morning. None mu gifaransa? Ehe, aho ngaho nanjye ntabwo wancika. Mu gifaransa? Mu gifaransa bavuga gutya. Dore kiri guta inkweto mu twubura kwe. Umutwe. Komeza. Mutoborera gweni, aho ni mu Kirundi. Mu Kirundi niho bavuga ngo mukaba mwera nagusabira ku mu Yesu ngo aguhegagize imigisha. Kwentubira kura kusanyira kukuba kuba myenda usonyoka kupanyira kusonyoroka munyo yawe. Munyenturira. Munyentorogo. Kandi ibyo tubireke. Aha hajya bari kumwe ngo ngiye gutatama. Nagusabaga ngo Ehe. ujye uncungira nyoko mu gihe agiye arakwikaritse ku rubyiruko. Keretse papa Umuco- njye murangurira ikariso. Nta kibazo. Njyewe ndemera meba yanjye. Noneho njyewe uyu munsi, guhera uyu munsi, uncungira nyoko kiriya gihe ngo ni Nyarigisi, nubwo gifite amapeti, ntabwo njyewe nakemera ko ugiye kinyunamira ku mugore wanjye mu gihe nkiriho. Ase papa, kuko ubu koko amujyamaho mama? Ukuri kw'Imana, ejo bundi Ibyo noneho nagiye mu tubabwira. gitanda ugatsindwa we. Izi ni umwiza wo kubera icyo waziretse. Baba we, nasanze ibinyegeri biri hasi. Kakubayeho yampaye. Niyo mpamvu nanjye iyo mbyibutse numva nagarira. Noneho reka mukubwire, igisirikare ikintu tugiye kugikura, tujye kukireba. Mwana, ntushyigikiye. Tubikore papa, kora hano tubikore. Kiriya ngo ni Nyarigisi, turaje tukemeze. Ajya ngo gifite bodyguard. Afite bodyguard. Kumvikana abasirikare afite bodyguard bita ngo banga rirange. Ndayumva ngo ararenze kuko ndifasha, wowe urifasha fandi. None se kuba ndisiko ntabwo ngurusha imbaraga? Kuba ndisiko, erega menya ko nagutaye umwanya sha. Papa, reka tugende sha, turabikora. Ese umeze ute buno? Komeza, big. Tugende. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we. Ngaha mbifatira umugore gusa, sohoka bwafata imbavu. Sohoka sha. Turashize. Sohoka ubundi utubwire. Hasamira umuntu, sohoka kawe kabona inyana y'imbwa ngo irafatira umugore. Sohoka fande, sohoka fande, sohoka. Umugore wanjye ntabwo wagumya kumugira icyo wanyana y'imbwa. Sohoka. Oh my God. Wowe afande ari cyangwa ntawe uhari? Abanze ndebe ko ahari. Afande, basohoka. Bite byanyu? Amakuru yanyu, bite byanyu? Uzi ko afande, uzi ko nkubise? Ndagukomye nyine. None se? Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ikibazo mufite ni ikihe? Muzanywe n'iki ahangaha? Mushaka iki? Yewe, mwongeye kuhasera n'ubundi wankubise. Ivumbure Maze sha. kumenya kuryama. Wivumbura ku nkono ukaburara shaho, ugabanya imifupa yose nayisongora. Maze kumenya kuryama hamwe. Mama wawe se bamujyana ibishyimbo? Reka twumvikane, papa, avuga ikikuzanye. Turi kumvikana n'ubundi, ntabwo hano. Aho ngaho njyewe gumya kuriza kuko naka kandi kuma nagukuramo umutima. Ye, boroga boroga. Maze kubona ko uriya umugore wanjye, Ye, boroga. uyu mwana ntabwo ari uwanjye. Ntabwo afite imyaka 18. Nta kuntu yambwira ngo ejo bundi waherekeje umugore wanjye. Umugore wawe amunesha se? Niwe mwiza mu gihugu? Oya, ni ukuri kw'Imana, uyu muhungu wanjye se nguyu mwibarize. Niwe mwiza mu gihugu? Njyewe wamaze kumbwira Reka nkubwire. None se urabona yose? Ubundi se ujya umugaburira? Reka nkubwire, mamayi wanjye ni umuntu mwiza, ni mama papa yaramwihitiyemo. Ni gute mugenda mususura Ni ayo umuntu masasu mwiza se. mwamura? Reka nkubwire, ibintu byo kuvuga ngo mufite imbunda mukagenda murya abagore b'abandi. Turazifite nyine. Uyu munsi Nose ntitwazihawe? kiraza kugera no muri Ntidukorera se igihugu? Mwamaze. Igihugu turagikorera. Muramaze. Ngaho nimugire icyo mukora niba muri abagabo. Ntangatangaye impamvu umugore wanjye ananuka, amaze kujyamo umuterera papa uru rwanda mu mugore wanjye akabyibuha. Niyo mpamvu rero mfashe icyemezo, nubwo uri afande, ntabwo uyu munsi wancika. Kubera iki? Njyana ku buyobozi. Gira mama Karagucika. sohoka, gira mama sohoka. Abayobozi se uranjyanaho ni bwoko ki? Gira mama sohoka. Utangiye kunkubita. Abo bayobozi uranjyanaho ni Utangiye bwoko ki? kunkubita. Mwese ko muri imifuka. Papa, waretse tugataha. Mbese iki kintu ngo ndikubona gitangiye kudukubita ubu ngubu, ntabwo kitwica? Ahubwo mama arimo hano, mama arimo hano. Imana yanjye, none se yagezemo muno kugira ngo Gukora ikintu baratwica, urabona ukuntu bamaze kungira. Nta kibazo, reka tumusaba asohoke, noneho tukigendera, kuko ndabizi n'ubundi iki kigabo uri aha ngaha cyane ntabwo nshaka kubura ubuzima bwanjye. Ngeze zibankuye ibyinyo. Ahubwo bari Afande, tubwire mama sohoke twigendere. Wavuze ko umugore wawe muhenesha, noneho ngiye kumuhenesha nawe uhari. Afande, mbabarire, mbabarire, ntazakujyana mu gihugu. Ntabwo ibyo bintu Perezida Paul Kagame. Igihugu ni njyewe ukiyobora, ni njyewe ufite uburenganzira bwo kuyobora igihugu. Cyangwa Dore ngiye kumuhenesha nawe uhari. Cyangwa uri muri bya bintu byo muri Kongo bajya bavuga nta Munyarwanda. Kongo ya hehe se? Njye ndi Umunyarwanda. Uri Umunyarwanda ku buryo wakwimuhenesha abana b'u Rwanda? B'u Umugore Rwanda se? wanjye ko namukuye Umugore wawe se n'umwana? Umugore wanjye namukuye mu inka eshanu zimukame, noneho utangiye. Nanjye rero namukoye 1000. 1000 nicyo nzamuhenesha uhari. Cyangwa wamuhaye imbunda? Afande, rero urabona umaze kudukubita, wahaye. Ibyo byose muvuga ni amabwa. Na mama. Ntabwo mwari mwaziye. Na mama umaze iminsi umurya, uramaze guhaha. Murya se ni ibishyimbo cyangwa imyumbati? Ubwo amafaranga, ubwo rero Mama tuvuga. wawe ni akawunga. Ni akabunga. Ni akabunga. Erega papa yamwisiyemo amuzi. Reka noneho nanjye njye muhombanye. Ariko afande, twajye twumvikana. Muhombanye nawe uhari. Ariko tukora imirwano. Ariko afande, wari wamenye icyo bita gacaca? Muri abasore se? Njye ntawe ubona mfite ko kurwana Si n'umusirikare, ubundi ariko umugore mwarize? wanjye ntabwo. Mwarize? Ntabwo icyo cyose no Ko nzi ko igihugu cyacu nanjye gera nkamwe kigira, mwarize? Hari ndetse cyo. Papa wakoze ibi, papa wakoze ibi. Amapere. Papa wakoze ibi, papa wakoze ibi, papa wakoze ibi, papa wakoze ibi. Ko numva mushaka kurwana, bite byanyu? Afande, baguhe. Afande, genda vuna umuntu asa. Numva mushaka kurwana. Wajya nyamarere make wagihonewe. Ahangaha mwaje murahazi? Urabona uwo mwenda ari ibitoki. Abesere. Kuko ntabwo bizovamo. Ntabwo bizavamo. Ni ibiki bitazavamo? Twebwe mama wacu ugomba kumuduha. Noneho njye mbigize seri, nimba papa atararwana ngita gukubita. Noneho rwana. Papa, wamfashije. Rwana niba muri abasore. Tugiye Murwana. kurwana. Ni murwana. Ngaho turwanisha. Wambabarira Rwane. None